hari hari bakunze ba misita joyini da tv nk'uko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka amakuru yacu tuyahere mu gihugu cya congo noneho kubw'umutekano waho ari mukeya ndetse mukaba mugiye kuvanamo bimwe tutigeze tubagezaho kimwe nk'uko mu makuru arambuye tugiye kubagezaho ari ingirakamaro ndetse akaba ahereye kuri perezida kisekedi ndetse n'uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu ndetse ubu kuri izi saha bikaba bitari kumvikana ndetse ubu ngubu bikaba biri gucakirana bugwe reka tubanze tubibwire ni Mr joyinda kimwe nk'uko nta kijya gihinduka kuri Mr joyinda TV. we icyo usabwa ni ugukora sabone sheya komenti utibajya gukanda kuri ka kazu byasigaye ubundi tukagendana na gatanu kuri gatanu amakuru tugiye kubagezaho ni uko perezida Gisekedi di ubungubu yaje kubabazwa ni uko ubu umuperezida wa congo burazavire yaje mu gihugu cy'u rwanda kuba yaje kubonana na perezida w'igihugu cya cy'u rwanda paul kagame ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze yaje kubabazwa mu minsi mikeya ndetse no kuba atagize icyo atangaza perezida kiseke gicirombo rero akaba yaje kugaragaza amarangamutima ye akenshi iki gihugu iyo kigiye gusurwa umuntu wo hanze ndetse akaba yari afitanye n'uruzinduko n'iki gihugu nuko akenshi badakunda guhuza bikaba ngombwa ko hanaba na nagwaserera muzi yuko rero mu minsi yashize muri ya nama yabaye mu rwanda ya ubwo yari yari yitabiriye ari na bwo kongo yari ishatse kubyivangamo igashaka gutera iki gihugu ariko ku bw'umutekano waho wari uhari usesuye ndetse kimwe nk'uko iki gihugu atari icyo kuvogerwa mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi ni uko ibyo yashatse atabashije kubigeraho ndetse bikanavugwa ko ubu kuri izi saha mu makumyabiri na gatatu nayo ikomeje gukataza iri kurwana n'iki gisirikare ndetse aho perezida kisekedi nta kuntu atagize ndetse nta kuntu atazanye amahanga yose ayavanyemo igisirikare kije gufasha faridese ariko bikaza kuba ibyubusa aho mu minsi iri imbere bari biteze umutwe wa wazirendo kuba kwa ariwe kwari we uzakora ibikorwa ukomeye cyane ariko bikaza kurangira bipfuye ndetse ntitwanakwibagirwa no ku ngabo zo kwa sada nazo zari zigiye kuza mu gihugu cya congo ahasigaye bikaza kuba ibyo busa ndetse bakaba barategereje umuti wa mereza yo aribwo ubukongo nayo ifashe ibyemezo bivuga ko byanze bikunze bagiye gushaka ikindi gisubizo kiyoboshye hagati y'uyu mutwe kugira ngo babashe kuwurinda ariko ntibyaje je kubahira kimwe nk'uko bashatsi abacancuro bamwe na bamwe kugira ngo babashe kugwanya uyu mutwe biza kuba ibyo busa ndetse ubukuriza isaha bakaba bahagaze neza bwuma kuri uyu mutwe wa m makumyabiri ukabukomeje ukaba ukomeje gukubita inyeshyamba nyinshi cyane utibagije nkaraditabara cyangwa se nazawazirende uyu mutwe akaba ari umutwe ufitanye isano n'igisirikare cya Farides ariko mu kigo cyo kujijisha bakajijisha ko n'ahantu baba bahuriye kugira ngo babashe kugira babashe kwica abaturage kugira ngo bavuge ko ko zaba ari inyishyamba kandi atari inyishyamba rero igisirikare cya faridese na cyo gikomeje kugenda kiburanirwa ndetse kikabuzwamo hagati kimwe nk'uko ubu gisigaye ntibamugejeje mu nzego ko yaba asahura igihugu cya Congo ahasigaye ubundi bikaba ngombwa ko abaturage bicwa n'inzara muzi ko rero mu minsi iri imbere bahawe inkunga yo kugira ngo bafashe abaturage bo mu gace ka bunagana ariko byose biza kuba iby'ubusa ahubwo biza gushirira mu bayobozi bakomeye cyane kimwe nk'uko ari bo basanzwe bajyana ibintu ndetse bakanabyiharira mu buryo bumwe cyangwa se bundi nk'uko rero dusanzwe tubagezaho amakuru n'ababwiye yuko ko nta handi uzasanga amakuru yizewe atari kuri misita joyinda TV kimwe nk'uko uyabagezaho nawe ari misita joyinda rero ayandi makuru tugiye kubagezaho mu gace ka anjeri ahangaha akaba ari ku kibuga cy'indege nuko hamaze kugezwa intwaro nyinshi zo kugira ngo zibashe kuba zagira icyo zafasha igisirikare cya faridese ibi ni ibintu bimaze kurenga kamere ko igisirikare cya faridese gihora gihabwa inkunga y'intwaro ariko bikaba ibyubusa bikanaba ngombwa ko banazikubitana n'ibikoresho byabo ndetse ubundi bagakwira imishwara ndetse n'ababashije guhabwa izi ntwaro bakaba banazigurishiriza ku rugamba bakazigura uyu mutwe wa emu makumyabiri na gatatu rero nta kindi kibashoboza atari ibyo ngibyo bikaba binavugwa ko ubu ibintu bimaze kuba agatereranzamba mu gihugu cya congo aho mu mezi abiri agiye gushyira ndetse akarengaho n'indi minsi mikeya kugira ngo babashe kwiyamamaza ubundi ubundi ubuperezida. kuri kirombo ubungubu akaba ari mu mahirwe makeya no kongera gusubira ku butegetsi yuko akomeje gukora ibihano byinshi cyane kimwe nk'uko abaturage rero nabo bakomeje kujya batanga ibirego ko byanze bikunze umunsi hazaboneka umutekano cyangwa amahoro bazaryozwa ibyo bajyanye muri iki gihugu cya kongo ndetse bakabijyana mu mahanga yo hirya no hino ngo bari gushaka intwaro zo kurwana n'uyu umutwe wa emu makumyabiri na gatatu nkuko rero dusanzwe tubagezaho amakuru ni uko ubungubu amakuru ageze kuri minisita joyinda tivi ni uko mu makumyabiri na gatatu imaze gusinyira intwaro imaze kugura ndetse zikaba ziturutse mu gihugu cya indonesia iki gihugu kikaba gikunda kuvamo intwaro zikomeye cyane ndetse zinacunga umutekano aho ubungubu mu makumyabiri na gatatu tatu imaze gutangarizwa ibintu byinshi cyane yabikoresha ya ariko nibigaragaze ahubwo amahanga akaba aribyo akaba ari bo babimenya ndetse ubu ngubu bikaba bimaze kunezeza abaturage aho em imaze, imaze gucakira reka amakuru yacu tubashe kuyasoreza hano niwe ndibabagezaho amakuru ni mr joyinda tugiye kubazanira ndi